Sorry. Chérie, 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 chérie. Ubu se nanjye ndisherera? Ba chérie bariyo bari. Ubu uvumbutse ahantu hose, njye nkabyuka nzi umugore ari mu biro. Mba nshaka ukomere, ukomere mu mutima, ujye ureka guhorana amarira adashira, amarira adashira. Erega ndize ndaruhuka, si ubundi reka nkubaze. Utangiye kurambirwa ko nkuririra? Nzanikoreye ibirayi mvuye za Musanze, ibi mboga aho dore bimaze no kuntera uruhara. Mama, koko uyu mugabo muravuga ngirente, mbabara ngirente koko mama. Mwereke sha, mwereke njyewe, mwereke, mwereke, mwereke sha, mwereke sha, Umva, mwereke sha, sha, reka nkunige sha, reka. Ayiwe, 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 mbema yewe, niko yishe bimeze bite se? Mbabarire, ntumbwire nabi, dore ndi kwipfira njye. Niko yishe, niko se, none se bimeze bite, bumeze ute se? Niko. Mama, ndarwaye we. Urarwaye? Ndarwaye. Wafashwe ute se? Wafashe ute mama? Yewe, yewe, ukagira Imana. None ngo wafashwe ute? Warwaye ute? Bimeze bite? Babarira umbwire. Bite, bimeze bite? Bambwiye ngo ni kanseri. Ngo ni kanseri? Ariko Mana, Yo, ayiga ndi gushya. Mana. Niko ye, ni ukwihangana, ni ukwihangana, oroha, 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 oroha ndebe. Niko se, ubundi mbese, gira uki gatoya, ye baba data we. Ubu mbigenze nte? Ayi data we. Kumva umwana wa Mama, mwana wa ndababara. mama yabaye atya. Uzi ko ntari nzi yuko isi yahinduka koko? Ntabwo nari nzi ko isi yampinduka na bene aka kageni koko. Kumva umwana wa mama yabaye atya, naho ngenda ahangayikana n'iby'isi. Mama. Ayiwe. Oh, ayi. Ndababaye. Ndababaye cyane ariko. Ndababaye cyane, umutima wanjye ndumva uhindutse. Ma, umva mukobwa mwiza. Ese ni ibiki uri no kuruka? Ariko ni amaraso uri kuruka? Ni ibiki? Uretse, uruhanza n'icyurukamo. Reka, ihangane, ihangane mwana wawe, ihangane. Mwana we, iby'isi we, iby'isi ni gatebe gatoki. Ubu se nirirwaga mpangayikanaga n'ibiki koko? Ngaho rukira Umutwe muze. tuzi n'inyuguzi. Yewe, yewe, reka nzane amazi winyuguze, urumva? Akira, akira, akira. Akira winyuguze mwana wa. Akira, akira amazi. Yewe, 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 yewe. Ngaruka bishiremo. Akira, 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 ndabona urimo no kurukana amaraso. Akira mama. Akira mwana wa. Mwana we. Ubu se ibyo nabaga ndimo ni ibiki? Kumva isi ni uku nguku ihinduka? Mama, Ntabwo nari nzi tuzi ko isi- duke. ntabwo nari nzi ko isi yampinduka na bene aka kageni we. Uyu mwana wa mwene mama ni uku yabaye, aho njye se. Urumva bimeze bite? Reka nduhuke gato. Undetse njyenyine. Undetse njyenyine ndi gushya. Mungu we, birandenze, umwana wa mwene mama. Ibintu nirirwaga mpangayikamo, mpangayika, mpangayika ngo ibintu yaba yarakize ubw'uyu munsi. Yihorere mama. Reka njyenyine. Ibintu se bimaze iki? Ceceka, ceceka, uri gusakuza. Mundeke nduhuke gato. Nta kintu nabona nakora. Ndabibona, ndabibona. Ndumva nakwambura. Inganzi, inganzi. Ndumva nakwambura. Ayiwe data Fungurira we. hano inyuma mama. Birandenze, oroha, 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 nze ngufungurire neza. Oroha, oroha, oroha. Oroha. Oroha, oroha. Ari kumbabaza. Reka ngufungurire ndebe. Ariko kandi Mana Nyagasani. Umubiri ubyara udahatse. Umubiri ubyara udahatse, ntabwo nakagombye. Ubu se ibyo mu kwaha hano. Byo nirirwaga nivugishwa, nirirwa mvuga ibintu se. Terura buhoro ndababara. Mana we, Mana we. Pole, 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 pole. Humura, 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 humura. Mama. Ibyo nirirwagamo ngo ndashaka ibintu ni ibiki? Ibintu ni ibiki mama? Nari kuvuga ni ibiki koko? Ndeka mama, uri kumbabaza ku mutwe, uri kumbabaza ku mutwe, ndakura. Komeza, oroho, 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 oroho. Dore ngwino, igira hino. Mpindukiza, mpindukiza ma. Ayi. Ndeka rero, ndeka ndyame gato. Urumva bimeze bite? Mama ndeka. Urumva bimeze bite? Umwuka urahera nkumva. Umwuka urahera nkumva. Oya, ihangane, ihangane, ihangane gato. Ndi kugira buhoro, ndagira buhoro. Nkwegure se? Nkwegure, nkwegure, nkwegure. Nkwegure tena urashaka gucira? Urashaka gucira? Mungu we. Yama, yewe, yewe, yewe. Ngaho, ngaho, ngaho. Ongera uciremo. Ongera, ongera, ongera. Ya, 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 ya. Yewe buzima we, yewe buzima we. Yewe, yewe, yewe. Bimpaye isomo. Yewe. Use nirirwaga mvuga ngo ibintu. Nyegamika. Bimeze bite? Komeza, komeza, komeza. Amahoro mama, ndababara. Humura, humura, humura. Mama. Komera, komera. Ndagufata. Genda rero undetse. Undetse nduhuke. Urumva hari akazamo. Mpindukiza hirya. Urebe hano. Worowe. Inyama zahiye mama. Komera, komera, komera. Sibyo? Sibyo? Noneho rero ubu ngubu nanjye ndibwira ko sibyo? Bimeze neza noneho. Korodina azana imiti. Reka nze kuzanira imiti aka kanya irabikugezeho kandi urakiri kubera Imana. Yewe yewe, ryame hanyuma njye kubwira uriya mukobwa kuzanire imiti, sibyo? Yewe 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 yewe. Mungu we. Ariko kubabara ntabwo ari ko gupfa. Urumva? Ubu Korodina ngiye kumuha imiti azane. Ubwira Korodina kuzanira imiti aka kanya irabikugezeho. Korodina, Korodina. Ariko mana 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 gasaba. Mbega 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 ibintu nakuse koko. Uriya mwana w'umuvandimwe wanjye ni kuriya yabaye. Umva, alo. Umva mana Nyagasani nyiri mu mbabazi. Ndagira ngo nsabe Imana imbabazi. Ibintu byose nivurugusemo. Nivuruguse mu bintu, nivuruguse mu bintu. Ntabwo nari nzi ko ubuzima ari uku nguku bumera. Uriya mwana w'umuvandimwe wanjye ntabwo nari nzi kuriya ariko umubiri umera. Ariko mana nyiri mu mbabazi. Ntukomeze kumbaza ibyo ndimo kuvuga, urumva? Niba urimo kuntega amatwi, mfite ikibazo cyanjye ku mutima wanjye. Usigaye ufite agatoto. Keya nyinshi nsigaye nziguha kweli. Ariko nawe ntugashinye kure. Ntabwo nigeze regaho. Nahisemo neza. Uzi ko hano hantu mpaheruka ejo bundi. Gute se ubwo mu buhe buryo? Ejo bundi rwose bampamagaye bambwira ko muri uru rugo habamo amakimbirane, umugabo ahora akubita umugore amanywa nijoro. Ariko nawe ntukanye. Nuko nyine ubwo wahaje nyine byumvikana, ariko ubu noneho nibwo njyewe makuzanye nje kuhakwereka, kwereka mama nyine ahangana ariko mama wawe. Yego. Impamvu nyine ntigeze mbikora nk'uko nguko kose, hakunda gukoreramo amarererwa menshi kubera musaza wanjye akajya akora ibintu nyine bibi cyane. Ubwo rero akaba ariyo mpamvu nyine uyu mubyeyi urimo hano, ubwo nyine uwo mwasanze niwe mama wanjye wandeze. Rero bakubita kuriya pe. Bakubita bakubita. Sawa sawa, reka tugende tubarebe. Ni byiza ariko ndabyishimiye. Nabo ngende mbarebe, ntabwo abizi ko utari warigeze uhanjyana. Ibyo ntabwo rero nigeze makujyana, niko mpamvu nkubwiye ngo niwe mama ukabitindaho. Impamvu ababyeyi banjye bari baturanye nawe bakimara gupfa, ubwo rero bahise bamfata baramumpa, niko kundera, agenda arushaho kumenyana cyane na musaza wanjye, birangira babanye nyine nk'umugore n'umugabo. Aribwo umugabo we wa mbere yari afite akimara kumuta, niko rero naje kuba muri runo rugo. Ubwo nyine ni mama wanjye, tugende mukwereke ntacyo bitwaye, umubone bundi bushya nyine nk'umuntu umubonye mushyashya nka mama wanjye. Akuzi kubana n'ibikomere burya. Aha. Ariko ntacyo uramfite nzabikumara. Tugende. Nashaka iki nza nivuguta mu bintu, nivuruga mu bintu, ngo ndashaka iby'isi none ndi uriya mwana ukuntu ameze. Mana mbabarira, Mana ishobora byose, Nyagasani. Yaba umuntu yageze akora ibintu akamenya ibiri imbere, ntabwo nakagombye kubona arifashe agahinda afite. Sibye ko agahinda ntabwo ari uguhora urira, simbizi Mana. Ariko kandi ndatekereza neza ko uriya mwana Imana ibimfashe akiri ry'uyu munsi, kuko ntabwo nari nzi ko ari kuriya bizagenda. Muraho yewe mwana. Utameze neza. Ntabwo namera neza wa. Mfite ikibazo gikomeye cy'umwana w'umuvandimwe wanjye. Nta no kwicara ntimuze kubereka kameze. Rero murebe, ubu nabuze uko mbyifatamo. Umwana ararembye ameze nabi. Urumva? Ntabwo namenya ikintu nababwira. Namwe ijisho mugendere ibihere. Ijisho ribihere murebe ukuntu ameze. Urumva? Byanshobeye. Nawe ni murebe. None se mbona ahubwo ni imfura. Nta muntu ufashe kumuterura. Umuntu amaze igihe kingana gute se? Umuntu amaze igihe kingana gute? None ndebera nawe. Nanjye nuko natamushaka. Urumva? Bari mufashe kumuterura. Ngwino. Ntabwo bikunda. Umva mama. Ngwino. Ahubwo si ko mbona nawe yatamiye. Oya. Ni uburwayi ngwino tugende. Ariko mwegere wa musore we. Terura tugende. Usindagize. Urumva? Ihangane. Muzanire inkweto, muzanire inkweto. Iyi mvura nayo. Iyi mvura. Urasishaka hano. Mwandetse koko mwanyagirwa. Imaze igihe kingana giti? Mundeke nyagirwe. Reka tubaze tumugeze mu nzu hanyuma ndababwira uko bimeze. Buhoro. Kuko nanjye namusanze. Urumva gake. Tumugeze mu nzu. Ihangane, ihangane. Ihangane mama. Dore nawe nimundebeye. Mwandetse nkanyagirwa. Oya, ntabwo twabyemera. Urarwaye, Ukomeza ukarwara. uranyagirwe, urumva ibyo bintu bibaho. Imvura imeze itya. Imvura ni nyinshi. Birananiye. Oya, ihangane, ihangane. Kandagira hano, kandagira. Aho, aho. Kandagira aho, kandagira aho. Aha. Yego, yego. Yego. Twagiye, tugende, tugende. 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 Tugende mwihangane. Arahacaho, arahacaho. Oya, ntabwo twakurekura. Ntabwo twakurekura, ntabwo wakwigezayo. Ihangane, komeza Ihangane, ihangane. Erega nanjye Mureke nicare. Oya, imvura iracyagwa. Imvura iri kugwa. Ihangane, komera, komera, komera. Sibyo? Mana yanjye. Icyo nshaka ni uko tumugeza Noneho ibyanjye birarangiye njyeweho noneho. Oya, Ibyanjye birarangiye pe. tumugeze mu nzu. Ni ukuri nihanganye pe. Ihangane. Nihanganye pe. Komeza wihangane. Nihanganye nimumbabarire. Oya, komeza wihangane. Mwangiriye imbabazi. Oya, Oya, ihangane gato, ihangane gato tugere mu nzu. Oya, ihangane, gatoya. Caraho gatoya aho imvura itari kugera, hanyuma tukujyane mu nzu nta kibazo. Eguka gato, eguka gato, Eguka. egama, egama. Eguka, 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 Eguka nka- eguka. Ufashe, fata, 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 Ko mbona yarembye cyane Fata, umwuka fata, byaha. fata, fata, fata. Dore ni uku nguku, ni uku nguku. Ndandi gushya. Nanjye byarandenze maze kumubona. Urumva? Wumva, fata wumve, fata wumve, fata wumve. Noneho araruka. Akaruka ibintu by'umutuku. None se niko wamusanze? Si n'umutuku wera uyu nguyu. Araruka ibintu biteye agahinda. Mana yanjye. Urumva? We rero ambwira yuko ngo akeka ko ngo ari kanseri. Akeka? Ariko kandi nawe niko Bankoreye yambwiye. autopsy. Yego. Yego. Kanseri nanone. Mana yanjye. Ntabwo mbizi neza. Kuko nawe ambwira yuko ngo bamubwiye ko bakeka ko Munjyane nduwe. ari kanseri. Reka tumujyane, Munjyane reka tumujyane. nirambike pe. Reka tumujyane. Mwandetse koko. Mumbare munsubizeyo ndyame pe. Imvura yahise. Turere. Iyi mvura se ni bya bindi bavuga ngo impyisi irarongoye. Nibyo pe. Niko ye. She mwambabariye koko, mumbabariye nukuri. Nukuri mu nzu harantwika pe. Ese ubu Mu izuba nzu ryo. harantwika nimundeke. Niko. None se Munsubize imvura yahise ariko. se ibi ni bya bindi bavuga ngo impyisi irarongoye, tugusubizeyo? Nibyo pe. Ahubwo mumpugize ndashyushye. Natwe reka tubisubize. Mumfashe, mumfashe njya. Ngaho Ongera duterure. Twagiye. Twagiye. Ongera, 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 ongera. Ongera gakeya we. Oya, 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 aho gitunyure ni ahantu nta kibazo. Maze isesema ye ihoraho. Ubu noneho nubwo tugize gutya birushijeho kugira imbere gato, kugira imbere gato. Yarakwiye kujyanwa kwa muganga. Yarakwiye kujyanwa kwa muganga. Dore iki kinyange, dore nibyo mvuga, ureke nubwo ambwira ngo Uyu muntu yarakwiye kujyanwa kwa muganga. Nyamara iki kintu uvuze, iki kintu ndacyemeye, kuko nta mpamvu yo kugira ngo umuntu akomeze amere atya turebera. Inkango yahuye. Ese mukobwa ko Kumbi waruzi wamenye ko umwana wanjye arembye bene aka kageni, ntiwambwira ngo mbye kubibwirwa nabo ku gasozi. Igirayo. Umva. Igira nkubwire muvandi. Ibi ni ibiki? Igirayo. Ibi ni None ibiki? se Ndi kurota se. None se muri bangahe se? Yewe, Nyamara data, ariko- ibi ni ibikira. Ese mwana wa ngiye kukubura. Muri bangahe mwebwe? Mama mufate gake. Muri bangahe? Mufate gake. Nk'ababonamo babiri. Ariko wahamagara bakamujyana kwa muganga. Nk'ababonamo babiri. Umva nyamara nkubwire muvandi. Ese ibi ni ibiki none? Urabinyemerera? Ko mbona abakecuru babiri, ibi ni ibiki? Ndagira ngo untege amatwi. Umenya ndi gupfa. Ndagira ngo Oya. untege Ndi amatwi. kubona ba mama babiri. Urumva? Na polisi. Mbikwibwirira. Baje Oya. kumfata. Ndagira ngo ngusabe imbabazi kandi mbikuye ku mutima. Burya najyaga nza njeje kubareba muri kumwe n'umwana wawe, muvuga rumwe n'umwana wawe, njye nkashaka kubivangira mu buzima, mbatekerereza ikibi, nkatekereza ibintu bibi cyane. Ntabwo nari nzi ko bizamera bityo. Ese Rindi. Isa nk'umwegamira, isa Ntabwo uri nk'umwegamira. mama se. Ndagira ngo rero ngusabe imbabazi ndetse nongere bikubwire ko ngusabye imbabazi mbikuye ku mutima. Inzira ntibwira umugenzi. Inzira ntibwira umugenzi. Ntabwo nari nzi yuko ari uko bimeze. Ntabwo uri mama se. Njyewe burya ibyo nakoraga navugaga ibintu iby'isi. Ntabwo nari nzi yuko umubiri uhinduka akanya gato. Simbyumva. Ese niwe Ndibwira ko wantukaga? urimo kunyumva. Ituze, ituze. Niwe wantukaga se? Mwiyegamize, mwiyegamize. Ese ncire. Burya ntabwo nari nzi ko Reka mwegereze. Reka mwegereze. None se nawe wantukaga se? Nawe wantukaga. Aravugishwa. Ntabwo mvugishwa. Ndashya. Ndababara. Ukuri. Mama ni uwuhe? Mama muri wese. Ese ni uwuhe? Ndahari mwana wanjye. Ndahari. Ese niwe wantukaga? Mama ni uwuhe? Ndahari mwana wanjye. Ndi hano, ndi iruhande rwawe. Ese ni wowe mama? Ndahari. Yo. Reka ndagiye. Ntabwo nayumvise ndabimenya ko Ntaho ujya, ntaho ujya. Mfite ibanga. Mfite ibanga. Washaka kubitubwira? Yabwira mbere yuko mpfa. Amashira. Amashira. Ega ntacyo nyiruka. Ngacira ntacyo. Cira. Bashaka kumbwira. Ndabizi. Ndabizi. Yarabimbwiye ko utari mama erega. Agaragara wambyaye. Ndabizi. Ese we kandi abaye iki none? Ukabyara. Ibyo uyu munsi ni mubi. Ibi ni iki? Uyu munsi kari Ibi mubi. ni iki? Mpaye. None se Siwe noneho mwana yanjye. Niko ye. Yewe, muzana akantu tumuhungize yemwe. Muhungize, muhungize. Reka dukoreshe ka. Dore aramubwiye ngo ntabwo ari nyina, ngo ntabwo ari we wamubyaye. Ahubwo murebe n'uyu nguyu ko akiri muzima. Njyewe niko nari mbizi, nari nzi ko ari umwana we wamubyariye mu nda ye. Reka duhamagare pe. Ntabwo ari ibintu, ntabwo byoroshye. Ibi ni iki? Niko ye. Ubonye ijambo rimukubise hasi ritumye agwa igihumura. Yewe mbese burya ntabwo nawe ari we wamubyaye. Uzi ko ikintu kimugushije muri koma ari uko avuze ngo ntabwo nawe ari we wamubyaye. Ibintu birimo urujijo. Ntabwo nari nzi ko ari umwana wamubyaye mu nda ye. Ibintu birimo urujijo cyane. Ibi ni iki? Urumva? Kuko nari nzi yuko ari umukobwa we. Cye ari ibintu binyobeye. Mwiyegamize. Noneho birangiye pe. Sinakubwira ikintu cyamuteye igihumura, sinakibabwira. Iyi ni ya miti unzaniye. Imiti se? Ubu si imiti nimumbwire. Iyi miti ndacyayimuhaye koko? Umuntu umeze atya? Iyi miti ko ndeba sinamenya niba iyi miti naba nkiyimuhaye, ntabwo nabimenya. Sinzi ko yanabasha no kuyimenya. Iyi miti ndatekereza ko, ariko ubundi reka turebe. Yego dore ni iyi ngiyi bamwandikiye, ariko kandi kugira ngo nyimuhe ntabwo byoroshye, ntabwo yayimira. Yewe nta kundi gusa icyo nzi cyo ntabwo tugomba gukomeza ngo turekere aha ngaha. Murabyumva? Uyu muntu ndashaka ko tumugeza kwa muganga. Siko bimeze? Wihangane nawe, ijambo wumvise nturihe agaciro. Kurikira urebe uko bimeze. Wahageze se? Sawa, reka nze nkurebe. Bimeze gute mani? Sinari nabuze gato kabisa. Sha yangana, ariko ngiye mbona ukuntu atwaye umutwe burundu. Nukuri ubu mbona ukuntu nanjye ndavangiwe ku rwego rukomeye pe. Ibintu by'imanga ngo ngaho uko wakunda wumvaga nyine bigeze ku kimbwa cya kiganiro wabonye. Niko ngiyewe ibintu by'imanga uri kumbwira, uzi nigeze kubona ikiganiro nimba ari hehe. None uri kumbwira ngo niba ngiye uri kubinzanamo. Ibintu biri aho ngaha byagiye bihurirana ukuntu ngo ngaho impanga bari ababyeyi rero umuntu wa mumama sinabona n'uburyo mbisobanura byamvanze pe. Ngwino tugende nawe birebe, ariko ibintu biri hano byagiye bihurirana. Ngwino nawe urasanga hari igihe byanahurirana, kuko nanjye uburyo nisanze hano hantu. Shaka ndebera nawe ndebera. Kihe rwose ndabona uyu munsi ndabona abaye mubi kabisa. Oya. Uravuga umunsi mubi ngewe noneho sinzi ukuntu numva ameze. Simbizi kweli, simbizi. Usinzi icyo gukora n'icyo kureka ntabyo nzi pe. Kuri ngewe ndanatunguwe rwose. Ese hera amaso nawe urebe nyine, hera amaso kuko ngewe ngubu sinzi. Niwe munsi mbereye mubi mu minsi nagize. Ese ubwo muzi n'ikindi? Muzi yuko uyu nguyu ari we Karara, uyu nguyu uryamye aha ngaha nasanze ari we mama wanjye umbyara mu nda. Ariko noneho ibintu uze nawe bigiye guhurirana nk'uko nanjye byambayeho. None se ubifitiye gihamya? Yenda gifite. Ahubwo n'ibintu bihurira dore iki rwose ngiyi foto. Mwakire dore ngiyi rwose aha ngaha. Si iki gihamya ngenda gifite. Ari byo we. Iyi ngiyi dore nawe ni murebe. Ntabwo nabibabwira mu byumba. Kuko ari mama wacu. Iyi niyo foto bansigiye y'urwibutso. Iki nicyo gihamya cyonyine mfite pe. Ariko rero ayo makuru ufite nanjye hari ayo mfite. Yewe namenye yuko uyu nguyu mama yabyaye kera akiri umwana akiba iwabo. No ngo ntibamwemerera nyine kumubyarira iwabo ngo atazazana nyine ngo igisebo ku muryango, bamuhatiza ngo kuma abakire ngo bandere. Gusa nyine bandeze neza ndanabashimira, barinze bapfa bandera neza, ariko bapfuye nyine aribwo bambwiye yuko ngo mfite mama ngo ntabwo ari we babyeyi banjye, ariko nabyo ntibabimbwiraho neza. Ariko njyewe rero icyo gihe nibwo ninjiye mu gipolisi kugira ngo nzaperereze mmenye aho mama yagiye, uko asigaye abayeho, nibwo naje gufatanya n'uyu Murundi akazajya anekera nyine amakuru, nza kugira n'Imana ndamubona. Ikibazo nabwo sinzi nimba basi yamenye ko umwana we yaje, nimba ibyo mvuga basi ari no kubyumva. Uko byagenze byose rero, uyu nguyu uyu Rake nibwo bose baje muri kampani yacu, baje kugira ngo tubashe kuba twabatahurira amakuru neza. Niko guhita bampantuza dosiye yabo bose, ariko nza kubw'amahirwe nza gusanga bihurirana yuko dosiye yabo yose iganze barayimpa, ariko sinamenya yuko byahise bihurirana bigwa yuko byose bigwa kuri dosiye ya Karara. Niko naje kumenya amakuru ndangije nyaha afande Rake. Aha byari bikomeye bya bintu. Inna lillahi ya Allah. Yewe mawe ego ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye. Ubwo nibwo nakoranaga n'uyu Murundi akantekera nyine, nibwo yaje kumpa amakuru y'uko abayeho n'ahari. Ariko si ikibazo basi ibyo ndi kuvuga basi ari no kubyumva cyazi ko umwana we yaje. Ni wowe ibyo rero uvuze birasa nk'ibyanjye, ndumva bisa pe. Gute se kandi? Ubu nanjye uko mureba aha nabayeho mu buryo bugoye bubabaje bwambabaje. Sinabyaye. Inna Kare tuzi yuko ari wowe wabyaye umubyeyi. Uzi ko nanjye bintangaje? Nanjye ahubwo birantangaje. Iki? Basi mureke mukomeze inkuru uko byagenze kandi mwihangane rwose. Nashatse umugabo twabyara, ariko akaba yari umuntu wakundaga abana pe, ariko ibyago twabyara. Kandi nanjye numvaga mukunze, nkabona ko tutagomba gutandukana. Nibwo naje kwiga ubwenge, ndatekereza, ndibaza ngomba kumubonera umwana. Ubwo ni uko nibwo naje gufata ya mbere, ndagenda njya kuri maternité aho babyarira. Nyine ngira ngo ndebe ko mureke tujyane kuganga. Basi mureke mbirangize. Mwihangane. Reka mbirangize, mureke mumuhugize basi gato. Mwihangane. Basi se nkomeze, basi mureke mubikomeze mbirangize. Noneho ubwo nza gusanga kugira ngo ndebe ko nabona ko hari ababyeyi babyara bakumva batazashobora kurera abana babo. Noneho mbona ndebe ko nabona akana. Ubwo ababyeyi ndagerageza, kuko ubwo nari naritwitishije, ngaragariza umugabo ko ntwite, mbese mugaragariza ko ngiye kubyara, kuko nari nzi ko ngo izo gahunda zishobora kuzamara iminsi. Noneho ubwo rero uko byagenze, noneho ubwo namwe murabyumva, ntegereje ko hari umudamu nabwira ngo ampe umwana. Abo ngerageje kuganira nabo nkabona ntibabyumva, abandi nkagenda mbatinya kuko cyari ikibazo gikomeye. Ariko amahirwe yanjye Basi. Noneho ubwo noneho amahirwe yanjye, nza kugira amahirwe, ndabyita nk'amahirwe nyine menshi cyane. Imana ingirira ubuntu, ingirira imbabazi, nza kubona umumaseri wahuye n'ibibazo n'ingorane kuri we nyine, aba aratwite, ubwo aba yaje kubyarira aho ngaho. Noneho ubwo rero niwe naje kwegera, noneho turaganira, mwumvisha uburyo nshaka ko nyine mugaragariza nyine uburyo ko nta mwana nyine nigeze, kandi ku mumaseri ubyara murumva ko ari icyaha cya sakirirego. Ibyo rero anyemerera ko namara kubyara agomba kunyihera akanyabuhinja. Ubwo rwose nibwo Uwiteka agira ubwo buntu, ubumaseri abampaye ako kanyabuhinja, ndakakira ngashyira mu gituza. Ubwo ndataha, ndetse ntumaho umugabo wanjye, nawe mvuze ngo ndataha, nuko mutumaho aza kureba asanga mfite uruhinja. Ubwo turataha rwose, ndagenda bantindikirira ikiriri. Ubwo nguko uko nabonye ubwo mwana, umugabo arishima, imiryango iraterana. Ubwo bw'imiryango iraterana, idukorera iminsi mikuru ko uwo mwana ako kana ngafite, nanjye ubwo turanezerwa. Ubwo rero hasigaye rero ni ukuvuga yuko Ni mumutera ahubwo, ni mumutera. Mumfasha aho ngaho, mumuzamure. N'imodoka irahageze, nari nayihamagaye. Umva se fata aho ngaho ku maguru, si oya, mureke dufate umurwayi tumujyane, inkuru ntacyo tuzaba dusubira kuyumva, mureke tubanze tujyane umurwayi. Ala? Wahageze? Ndabona imodoka ihageze, muze kumujyana. Ni mu muzamu. Reka turekere aho iki kiganiro. Turimo turamuzana. Iki kiganiro kizaba Muterura aho ngaho. Parika neza, parika neza ku muryango neza. Twagiye turaba tubyumva. Dore ngaba ariya nabo baraje, ahubwo nibaze, nimuze mudufashe we, nimuze. Baze badufashe. Banguka. Dufashe nawe urareba gutyo. Yewe we. Wamaze guhumeka? Okay, ntacyo ngureka nkureho. Uri kumva umeze neza? Ihangane, sibyo? Uraza kumera neza, sibyo? Dore na mama ngo yazanzamutse nyine, yakize, ari koroherwa, ari kuba muzima. Yapfuye? Oya, ntago yapfuye, yakize nyine, yagarutse nyine, umwuka we wagarutse, sibyo? Dore noneho icyo namaze kumenya cyo ni uko noneho hari na papa wawe umuriho. Papa wawe, papa wawe Chris. Papa wawe Chris ni wo umuriho, sibyo? Ntihangane, uraza gukira, sibyo? Diane ameze gute se? Atangiye guhumeka neza? Diane atangiye koroherwa, yahumetse, ndabona byakunze. Bimeze gute? Gahoro, uraza kumera neza, humura. Nanjye namvuye kureba mama, mbonye atangiye kumera neza, ashobora kuza ejo cyangwa ejo bundi. Humura, nawe ameze neza, nta kibazo, sibyo? Uri kumva ko mama yakize, yatangiye koroherwa, yagiye kugaruka mu rugo, sibyo? Iki kibazo, sibyo? Aho gusa uko nagushonje. Ushaka kureba nk'akantu ko kurya, sibyo? Tujye kureba akantu koroshye ko kurya, sibyo? Kureba akantu koroshye uza kurya, sibyo? Ishashe rinini. Oya, ntabwo wareka, turaguha dukeya. Shashe akantu gatoya. Isesemi nyinshi. Nta kundi, basi reka tuba turetse. Sibyo? Ihangane.